Allo? Allo? Muzehe, uri he? Nagiye ku isambu kureba ko twa dushyimbo harimo ikirari. Muzehe, za hene zose nagiye kuragira nazibuze, none ndazibuze, nditahiye. Gataha mwisenga, ariko Mana yanjye, wamacu wose wazitaye uri mu biti? Ah muzehe, ubu ntukagutya, uzi ko mfite diporome. Wamacu wose ko uyifite kumariye iki? Harya iyo diporome ni iy'amanota angahe? Ni iy'amanota 10, muzehe. Mu gihe cyanjye nari nakoze. Uragakora inzoka mu kanwa, ariko wakijujuwe, iyo diporome yawe urumva atari iyo kuragira ihene, none bikaba bikunaniye. Ariko muzehe, wajya wumva ikibazo. Nimba umuntu yaranyandikiye kuri WhatsApp, akanyandikira "hi", nanjye nkamusubiza "hi", noneho mu guhindukira pyu, nsanga ihene zirakarenze. Muzehe, nukomeza kuntoteza ndivumbura nigendere. Ey, waba unduhuye, nguhe n'amafaranga umvire mu rugo. Muzehe, nashengaga nava mu rugo se ubundi nkajya he? Hama hamwe duhangane turebe imbwa n'umugabo. Urakagaburirwa amaziranoye. Imbwa ntigaburirwa ikarinda igira imyaka 30 ikiba iwabo. Muzehe, kurambiwe vuba, ongeraho indi myaka 15. Nzabwira irondo rize rikunkurire mu rugo. Urambabaje, umwana yava iwabo akajya he? Nushaka wige kubana nanjye, kuko ibyo ntabwo byakunda. Ahubwo reka njye kugushakira ihene. Warihuse yarapfuye. Ahe, ubundi reka nkate nitahire. Kugerageza gukata utaha utazizanye, umenye ko ari ugukata ku munani wawe, nkagurisha nkagura ihene zanjye. Muzehe, reka nkate njye kuzishaka.